ariko ubundi moving mbona ari nko kujya kwiga umuntu byanyabye kuko ntago nibaza ko umuntu ubyuka akureba sibyo mukajya kuryama muri kumwe mugasangira akajya ibyo watetse sibyo ikintu cyose se abo bantu bashaka kubana ari byiza ko bakora mu so bakabanye byari none bakabanye baka kwanza muri fiancé niho ngomba kumenyera umuntu wanje nka mumenya nka mwiga ariko hatabayeho kujya kubana erege ukoze moving ntago ako kanya ntago ugiye kumubyarira anyway hari nabakora moving umwe agafatika yego ariko ntago nundaga n'ubundi ahantu byanditse ko bagomba kurara hari shira abantu benshi basigaye barishyizemo cyo kuvuga ngo kubana ngo sintwite ngo iki ngo cyo giye ndacyara umukobwa deje wabaye umugore ariko mu gihe nta rukiko nago wanyo kuzi ngiye ngo kugira ngo nige umuntu Niko umuntu ntago amwiga ngo murangize umuntu yego ni mugari turabyemera sibyo ariko semera ko uko wiga umuntu mubana sibyo umuntu muri kumwe ijoro n'umunsi umuntu musangira uzirimba rya nayo uzinimba nge nshora kuza kuri detega kwifata iminota 30 nayo na muri ghetto aha reba uriya muntu uyu muntu uri gutrending yitwa Marita bari tazari baki aha baje gusanga afite famiye y'umugore n'abana batandatu sibyo we wanze kumusura ye kuko no kumusura ku munsi umwe uwo muntu yakoye nakubwiye ngo akurakeza musura ariko apanda muri ghetto bari tazari tuvuga yabo n'umugore umubwira ngo ngende ashaka ko ko mbere yuko ibintu bikomeza tubanze tukabana ho gato yari kwihisha famiye ukwezi amezi abiri cyasinyekeza ko umuntu yakirwaza amasaha bibaho cyane noneho ibaze ko abahungu kugira ngo mve no n'ukuntu byakaze beta ko wakora movie nahubwo wowe ubwawe wihitiyemo nanu wagushyize ingufu uziko abahungu asigaye agenda agakodesha imodoka akaza akayiguhamo gift urumva akaguheza imfunguzo cyane yanayitatse n'inshutize abantu kwishima ati yampaye gift umunsi wa mbere imodoka urayiraranye sibyo tumuntu imodoka shantani kintu nashimwe na mwimo urumva ukabugiye rwose mukozi kintu ushaka gutaye ushaka kubura mukozi ukora ta urumva reka tuvuge rero aho ushaka kuzana imodoka nta yibona nka yakira kuko ni imodoka yange urumva nka yibona nka yakira nka gushimira ko wampa imodoka ako nimba umpa imodoka nyuma yaho ukaba ukahita uvuga ati noneho rero sharing ibiki ushaka kuzana ya movie uvuga ati abantu mucake icyo gihe mucakenge mwibuke no kwaka ibya umuntu naguha imodoka umubwire mu kete joni ehe n'abantu bashuka ni wowe wazaguha imodoka uvuge ngo no yego kubera indaga gaciro zanjye ririya ibyo ndanga wabihagararaho pe ukanyemeza uburyo yego azanaguha ninza ahubwo none uwite azaguha ego ibyo ibihumbi n'ibihumbagari aha ni reality Jewe uboni namwe muri kutura muri ahantu hagiye hatandukanye ese turimo hari umuntu ufite ubwo bushobozi bwo kwigizayo imodoka bwo kwigizayo inzu bwo ikintu gifite agaciro icyo gihe na telefone ari telefone icyo gihe nge umpaye imodoka iPhone yarabonaniye kwigizayo nkanze abo nibo ariko uwo ninge ibi bintu nukuri wowe ikomanga mu gatuzo uvuga ati ngiye Liliane njewe ntabwo nshobora na Liliane ntabwo kubera ko hari buri muntu wese agira indangagaciro ze muraho neza mumeze neza nanjye meze neza nitwa Liliane nongeye nagarutse ndi kumwira mu kinzo wanjye CASSAH umutoni aha twaje muri reality show meze neza ariko abari mu ntara zose z'igihugu turabasuhuje abari hakurya hakurya y'inyanja cyane mu ntara ya gatandatu turabasomye turabasuhuje nize ko meze neza hano rero urumva maze iminsi nibaza ku bintu byinshi bitandukanye ibintu bisigaye bindwanya mu mutwe ari byinshi ndetse washobora hari ibintu nyine tumaze iminsi tubona abantu ibintu biharawe kuba umuntu abasore n'inkumi
urubyiruko muri rusange basigaye ba barahabarihaye ikintu cyo kuba cyo kubanza kuryamana mbere y'ubukwe. Topic yacu rero y'uyu munsi ni tujye kuganira kuri moving. Ese moving byagakwiye kubaho cyangwa ubona ko nyine umuntu yajya ategereza ku side yanjye uko nyembyumva ngiyewe uwo ni nge hatagira untera amabuye muri comment kuri nge numva ko ubundi moving irakwiye kuko moving ntekereza ko hari isomo cyangwa se hari ibyo ugiye kwiga ku muntu ntekereza ko atakwerekera kuri date atakwerekera muri trip mwagiyemo y'umunsi umwe nyine tuvuge mufashe amezi abiri sibyo tuziko akenshi n'umukobwa usanga umusore nubwo ubu ngubu yego isi isigaye tuzengusa tugasanga n'abasore basanze abakobwa bitewe n'ubushobozi bw'umukobwa bitewe na level umusore ariho ariko ubundi moving mbona ari nko kujya kwiga umuntu byanyabye kuko ntago nibaza ko umuntu ubyuka akureba sibyo mukajya kuryama muri kumwe mugasangira akarya ibyo watetse sibyo ikintu cyose like n'ubuzima bwo mu rugo busanzwe sibyo ntabwo nibaza ko umuntu yakwishamo nka wa muntu muhurira mu muhanda muhurira muri hotel runaka muhurira hehe like ariko kukubwira ndagukunda iki mukajya mugata ntabwo ntekereza ko umuntu nyine harano bihuri n'abamvu numva ko moving yakabaye hubonde. Oh okay, none se reka nkubaze moving mbere ya marriage ese ntabwo bishobora kubaho ugakora iyo moving ejo n'ejo bindi mugatandukana yego byabaho kuba mwatandukana ndabyumva erega n'abantu babanye baratandukana ese icyo gihe mutandukanye ntabwo ntekereza uburi fiance uburi madamu erega nta kwagushyira mu cyiciro ndaguma ndi wa muntu usanzwe ndaguma ndikase nge wakoze move nibidakunda nibidacamo nese nta bantu tuzunde bakora bataha abo twita ngo nyine ngo nabakora bataha ngewe rero kase kuri iyo topic nge ntago mbona ko urubyiruko cyangwa se abo bantu bashaka kubana ari byiza ko bakora mu so bakabanye byari none bakabanye kwanza muri fiancée niho ngomba kumenyera umuntu wanjye nka menya nka mwiga ariko hatabayeho kujya kubana ndakeka ko umuntu mukundana umuha time ukamuha time ukamukamenyana mukagira ute aho niho nzamenyera byari none ya time uzamenyera ariko kuri telefone murahura ntago twahura rimwe kabiri gatatu kane gatanu ese kasa inshuti zose muba muri kumwe inshuti zose mugendana subuze imico yazo harabakwisha ariko nabimenya kandi ntago muba murara ariko ujyewe n'inshuti yaje iwanyu sibyo ikaze banyenda ukabwe uzaze tuzajyane tuvuge nimba iwanyu ari mu ntara tuzajyane mu ntara tujye gusura mukecuru sibyo iyo mwajyanye ujye ubona ukuntu like iyo mwatashye wenda ugasubirayo nk'iwanyu batera comment akavuga ati kiriya nshuti yawe sibyo kuko like iyo minsi mwamaranye nishaka ibiri nishaka bitatu hari ikintu babonye gitandukanye na wa muntu uri buze uyu munsi akaza tukagenda bakatwakira bakaduha icyo kurya bakaduha icyo kunywa kandi tugasezera aho ngaho niho tutari buze biraza kugora hano hantu haraga umusivili reka nkubwire ntago ushobora kumbwira uburyo ki ngiye nshobora kwifata nk'umukobwa nkajya mu rugo rw'umusore ngo ni ko ari fiance wanjye okay none uzajya ukora utaha uzagiza oya ntabyo ntago mbyemera kuko ntago nakora ntaha nibibaho uri iki nkwamagaye ukaza ukansanga tugahurira ahantu runaka none wumva ibyo bizatuma tukaganira ntago nge nzaganira nawe rimwe kabiri gatatu tutaramenyana nimba ari icyo ngibyo nkatuza nkategereza nkanaha iryo shema ababyeyi banjye erega umubyeyi ese muvini wumva ari ishema icyo gihe ntago ntekereza neza ko icyo gihe ubu ukiri mu bana b'abakobwa babaye madamu sibyo ntago wanyu rero wafata ibikapu na sosiyete nyarwanda twese
icyo kintu tubihuriza n'abantu benshi bivuze ngo like bano bantu tubona bava mu murenge cyangwa se mu kiko cyangwa bitewe no kugita cyangwa muri civile nyuma y'icyumweru sibyo bakajya kubana like bariya nabo uba wumva nyine nabyo bitaga kugomba kurangiza nimba haraba babihisemo bakavuga ati wenda ubukwe bwacu buzarangirira ku civile aho nago bajajing abo bona kibazo kuba barahisemo bakavuga ati mu bukwe tuzakoresha twebwe ntago twenda tuzakoresha ubukwe bwa gusaba no gukwa n'iki tuzajya mu rukiko nirangirira niba nubundi ubu kintu uri kwibandaho n'umuntu njewe ndikwanga ikintu cyo kuvuga ngo uri kwirinda mbese gutumuca ndikwanga ikintu cyo kuvuga ngo kuba kujya kubana n'umuntu ntimwasezeranye iwanyu ntibamuzi kuko ntiyagusabye ntiyagukoye ntarembo ryafashwe Erege koze movie ntago akukanye ntago giye kumubyarira anyway hano bakora movie umwe agafata yego ariko ntago nunda gafata n'umundi ari byanditse ko bagomba kurara harishira abantu benshi basigaye barishyizemo cyo kuvuga ngo kubana ngo sintwite ngo iki ngo cyo giye ndacyara umukobwa deje wabaye umugore wabaye umugore ntabwo ushobora kunyumvisha uburyo okay urambiye umugore deje urambiye ngo hari abantu ngo bava mu murenge donc bava muri civile bagahita babana muri no minsi ubundi imbere uko nyine nari mbizi nenzi ko gusaba gukwa gufata irembo biba mbere ya civil sibyo biba mbere yuko abantu bajya mu rukiko uyu munsi byo tubona abantu bajya mu rukiko mbere yuko ibyo byose biba sibyo kandi we wambwiye ko ari guharanira like harimo guharanira ako percentage nini nibaza ko ari guharanira icyubahiro cya family yawe byibura aho ngaho kujya kuba yajya mu rukiko ntago ntekereza ko usha akenshi babane kumanika akaboko subundi ni ikimenyetso cyuko mukunda icyo kimenyetso hari buriya umuntu wagiye mu rukiko afite uburenganzira buhagije abayitwa madam ese bemera ko abantu benshi bajya kumanika ukuboko nta nabagifata ku idarapo rwose ni byiza kuko barifatagaho nyuma y'icyumweru bakabatangiye gukubitana ingumi y'ikibyacitse bariya abantu sibyo bajya kumanika abenshi ujya bemera yuko hari abajyayo atari uko n'ubundi agiye kukamanika kuko akunze umuntu ahubwo hari ikina kuko hariya niho nibashwana azabasha kuburanira imitungo wemera ko ibindi bintu byo bibaho ariko nyine nibyo nkubwira ko biba byiza ko mubanze kugira action mukora mbere nyine igaragaza ko uri madamu no wenda simurusengero simurugo ari kuri urumugore we mu mategeko ese niki kikwereka niyo mpamvu mugomba niki kumenyeko ucyo gihe iyo ni na marriage ku rundi ruhande ku civile ngiye ntago ifata nk'ibintu bisanzwe ko deja baba gusezeranije bakakubwira ngo guhera ubu we kasa nakanaka mubaye ngutse mubaye umugore n'umugabo niyo usubiyeyo niyo ugiye kwaka icyemezo wenda cyo kuvuga wenda uri single ntacyo wabona icyo gihe bahita babona kuri marié icyo gihe rero uba wemere gukora icyo ngicyo uba watangiye inzira zo gukora zo kwemera mbese wageze ahakore mu bintu nta kibazo wageze aho ngaho nabyo nubwo ntabyemera kuri side yanjye ariko ho bas byibura ariko mu gihe nta rukiko ntago wanyu bakuzi ngiye ngo kugira ngo nige umuntu niko umuntu ntabwo wamwiga ngo umurangize umuntu yego ni mugari turabyemera sibyo ariko se wemera ko uko wiga umuntu mubana sibyo umuntu muri kumwe ijoro n'umunsi umuntu musangira uzirimba rya nayo uzinimba njye nshobora kuza kuri detega kwifata iminota 30 nabibasha yebana nkakwereka ko nzi gufata ifoke nkakwereka ko nzi kurisha kutonka iminota 30 n'agahe gato ariko sinibaza ko nabasha kukwisha mu kwezi kumwe ameza tuvuge nimba twihaye amezi abiri ameza sinzi impamvu njye numva kuri wowe iki kintu ushaka kuvuga rega ntabwo ikibazo ari muvin wowe nkeka ko ufite ikibazo kuri sex kanaga abantu bose bakoze muvin ntabwo ariko bararana kuburira ibumwe hari uba mu cyumba cye n'undi akaba mu cyumba cye aho sinumve sinzi nimba bishoboka birashoboka ntabwo aho ngaho nta kintu wakoresha ngo unyemeze kuko deja aho ngaho harimo
harimo negative na positive bizakurura ni saha imwe habe havamo iyo se wemera ko okay ntago ntekereza ko umufiance wawe mushaka kuza mukaza mu rugo nta mubyeyi wabona hafi aho nta muntu nyine kurebera uri hafi aho ushaka kuvanga undi kwikanga ni wowe nawe gusa mukabana icyumweru na icyumweru cyinshi mukabana amezi nako iminsi ingahe ngo habe nta kintu kiri hagati aho why not icyo gihe yego nibyo mwasete iterwa na plan zanyu ese twese nago ari musanzu twese duhuriye ko turi abanyarwanda hari bamwe sibyo bamwe mu banyarwanda numvise ko bafite umuco yuko iyo umuhungu sibyo amusore cyangwa se abwiwe bati mfite umukobwa dukundana mfite umukobwa numva tuzabana bategeye ku mukobwa cyangwa se wabo umukobwa ko baha umukobwa wabo muhungu bakabana kugira ngo bamwige like nyeka kariyo mpamvu like barebe nimba uwo muntu uza umukazana wabo uwundi arabigombwa ese ukeka baba bagiye gucekinga iki baba bagiye kureba iki baba yobewe ko iwabo umukobwa bamureze baba yobewe ko hari uburere bama kuki ubundi kuki bamusaba nuko hari ikintu uko byagenda kose umuntu mubana sibyo n'umuntu uza akazana n'umuhungu baje bagiye gusura kwa nyirabukwe barabakiriye yo nshobora no kuba ntanywa inzoga sibyo aha reka nguhe urugero rwiza abantu banywa itabi bajya bavuga ko hari igihe kwihangana biba bidashoboka sibyo hari n'ibimenyetso ugaragaza like bigiye bitandukanye byo tugenda twumva nabasha kwihangana umunsi umwe twagiye gusura kwa mabukwe ako yatekereza iminsi itatu nabasha kwihanganira byashoboka hari abantu hari ingeso hari abantu kwihisha hari ingeso paka n'umwaka ukaba washira hari ingeso rero zita zigaragaza ibimenyetso none se kasa mbabarira umbwire yego umusore wa murabanye uri kumwiga ese reka mubaze uwa mbere murabanye ubonye bitavamo urakuyeho uwa kabiri wa gatatu wa gatanu ego usko wabo ego erega aguse waburi erega ntago cyo giye ugeraho ngaho umutima ugahinduka pe ntago ukeza ko wabo ukifite uyikora ko muhuye usangane muvi ntago ukora ko muhuye wese nese abahungu bose bakubwira ngo ndagukunda ndifuza ko tujya muri udufatiye inzira bose urabemerera ariko aho ngaho ntago bize gukunda bose urabemerera kubera ko abantu nta muntu ukatira nimba warakoze moving ku type wa mbere mukabana mukamarana amezi atatu ukabona aha ugashyira ku ruhande harundi uzaza nawe kubwire nka wawundi muwe mwakongera uvuga ati ese why not nabikora n'ubwa mbere ntagakubwira ubundi umuntu nyine akora movie ahabona koko bikwiye ntabwo ngiye kuko twahuye sibyo ushaka kuvuga ngo noneho moving si tuzi se n'abantu bajya mu kibazo wenda cy'ubunyarwanda bwinshi bundimo sinzi ukuntu ushobora kumbwira ngo nkundanye n'umusore uko ndi kumushaka kubivuga bwa mbere turakundanye bwa kabiri turakundanye ndaje nje kugusura mereye aho niko ushaka kuvuga icyo we n'ikirumba kandi icyo nyine nshaka kubwirana tuti rero tumara igihe kingana iki turashaka kubana reka nta muntu rero n'ubundi ukora movie ni kuri wa undi bahuye mu cyumweru kimwe izo ni za movie yego wenda sisteme ariko nyine ndi kukubaza ziraho ngaho ndi kukubaza yego muraho ntekereza kwifatika wakagiyeyo hari igihe mugezeho like uri kubona hari inzira bifite hari icyerekezo bifite hari aho bigana niho ubundi umuntu nyine akora movie sibyo kuko ufite impamvu ituma uyikora ufite impamvu igiye gutuma umwiga naho se niko wakunda uvuga ngo uyu no ndi kwifashisha muri iyi minsi sibyo bibaho turabizi nowadays turabizi ko bibaho aho nyine umuntu avuga ngo ngumva ngo mfite babiri hari uwo ndi kwifashisha ngo hari n'undi ndi kwiga ntabwo kuri aba ari buzakoraho movie sibyo ntagabungaho ntagahumbi ikigikiye nanjye ariko wa wundi sibyo ubona mufitanye gahunda koko pe ihamye ntekereza ko icyo nge nemera nuko wagakoze
ya wakamusanze nawe akagusanga cyangwa ko bisigaye bibaho umuhungu agasanga umukobwa bitewe n'iki bitewe n'ubushobozi bitewe n'ufite ubushobozi akamusanga ese reka ngo baze kasa reba sibyo tuzi biherutse kuba mu minsi yashize cyakazungu sibyo urumva reba nawe uvuze ngo ngiye kubana n'umukipe ugasanga ni kazungu rero igihe kuri nge biriya mbifata bifata ikintu nyine cyari kubaho ni nk'uko umuntu agenda ariko urumva ko kubera ko hatabayeho kwitonda ujya ugasa umuntu ujya mu kabari sibyo ko sinekereza ko kazungu icupa kandi atari mu barwanye oye sinekereza ko kazungu kira wenda bira bintu yakoze ni bibi pe ni bibi sinekereza ko ariko mbere ajya kubikora uri nk'umukobwa uri seri yari kugufata ngo kujyanewe hari abantu yafashe batari hari nabo yasanze nyine nago yari kugufata ngo guterete mugeraho kugerana mu rugo none ntago mbese no kujya gusurana ntubyemera no kuwasura umuntu ese usanze aba muri bodire ntago mbyemera kuko akenshi akenshi niyo umugiye kubana keretse wenda afite inzu ye abamo wanze kumusurana naho hantu yabaga oye nzamusurira muri famiye apana muri ghetto aha reba uriya muntu uyu muntu uri gutrendinga yitwa Marita bari tazari baki aha baje gusanga afite famiye y'umugore n'abana batandatu sibyo we wanze kumusura ye kuko no kumusura ku munsi umwe uwo muntu yakoye nakubwiye ngo namusura ariko apana muri ghetto bari tazari tuvuge yabone umugore umubwira ngo ngende ashaka ko ko mbere yuko ibintu bikomeza twanze tukabana ho gato yari kwihisha umufamiye ukwezi amezi abiri ako ntekereza ko akenshi nubwo yajyaga kubareba iwe cyangwa bagaburira muri biro mbo jyewe reka nkubwire nyine vuga none atari wa muntu tuvuge oya reka nkubwire jye ntago nta kintu na kimwe ushobora kunkoresha ngo nemere ko movie mbese muvin urayihakanye burundu pe abadukurikiye namwe mwari nta hantu ubona nk'imbare mumbwire muvin ku mwana w'umunyarwanda reka noneho ese ujye ubona ugireba filimi z'i Nigeria ndazireba ujye ubona se ukuntu famiye ya like y'umukobwa ibi ishyigikiye ku mwana wabo agomba kugenda akabana n'umuhungu akabanza akamwiga eba no kanamwohereza ku ese zira famiye nuko abo bafite imico yabo zidashyigikiye umuco abo turareba mu isi kuri muri rusange kuko abo bafite imico yabo urumva hari abanyarwanda bari muri kiriya gihe hari ukuntu tuba twararezwe rero kumva ko umuntu ushobora kugenda mu none aha none se Liliya ushyigikiye kuri ya kera bafataga umukobwa sibyo bakamushyira mu ngobyi kuko famiye zumvikanye bakamuterura bakamujyana akisa yakwisanga ku muki yakwisanga kuki yakwisanga kuki akemera bakaba ibyo byo urabishyigikiye nanone mbo biriya byari umuco wa kera ntabwo nkushyigikiye n'ubu hari amafamiye yicara bavuga ati njyewe kuko njyewe njyewe na boyfriend wanjye tuba twicaye ubwo icyo gihe abaye abafiance tuba twicaye tukaganira tukemeranaho kubana ndakeka ntabwo wakundana n'umuntu kuba uzi famiye ye urayimenya ukamenya bavukanye be nimba bagira niba batabagira nabyo ukabimenya niba atuye tuvuge ahantu runaka ukabimenya ariko ku buryo wenda ushaka kubona wenda arwaye ukaba wajya kumusura aho ndabyemera arwaye ukajya kumufasha ukiraho rero ho gato ugiye kumbwira bariya abantu birwaza barahari abantu ahubwo ingero nyinshi cyane bari abantu birwaza kuguhamagara narembye byagenze gutya nawe ati ukabuzinze utwenda twawe ati ngiye kurwaza shiringiye kurwaza fiance ese ntabwo byashoboka ko umurwaza utahabaye bimbwire akagiye ko like ari hano muri Kigali nta sister uhari wenda uzi ko nta inshuti agira nyinshi hari abantu batagira inshuti iwabo ni Rusizi sibyo arirembesheje tu kuko barirembye hahandi reba ati ndasiga umuntu umeze uko mbo iyo liberte njye sindanayigira no kuvuga ngo ngiye ahantu ndaraye ababyeyi batabiza komani
ariko nta kuntu wowe wakora yego ararwaye cyasinyekeza ko umuntu yakirwaza amasaha bibaho cyane noneho ibaze ko abahungu kugira ngo umve none ukuntu byakaze beta ko wakora movie nahubwo wowe ubwe wihitiyemo nanu wagushyize ingufu uziko abahungu asigaye agenda agakodesha imodoka akaza akayiguhamo gift urumva akaguheza imfunguzo cyane yanayitatse n'inshutize abantu kwishima ati yampaye gift umunsi wa mbere imodoka urayiraranye sibyo tumuntu imodoka shantani kintu nashimwe na mwimbo urumva ukabugiye rwose mukozi kintu nushaka gutaye nushaka kubura mukozi ukora ta urumva umunsi wa mbere wa kabiri kuko urishimye ko yaguhaye imodoka uri kumva nta kintu yakwima okay ubu ngubu nta muntu ujya wumva ko imodoka umuntu ayiha umuntu uraho ngaho umuntu afata nk'umuntu uraho ngaho sibyo nyuma y'icyumweru akaza kukwambura ntago ayikwambura ngo akubwiye ngo mpereze oya arakubwira ati ese ko imodoka yanjye yapfuye najyanye mu igaraje yagize utubazo ntago waba untije kuriya yindi ntagwaye mwibakame umuntu waguhaye imodoka akaguha kontake ntagwaye mwima akubwira ati nuza gukenera kugira aho ujya ugende aha n'aha iyanjye barabaye isoje imodoka akaba yitwaye ayitiruye warangije kugira ute kumwizera kumwizera aje no kumuha byandi byose ntacyo wisigarije utekereza uwo muntu ikigero ababaraho kingana nanjye kasa wifatiye umwanzuro havuga ngo uyu muntu ngenda musanze utekereza tuba barakemwe nge ntago ntekereza ko nubwo mutaba barakemwe ariko sinkeka yego abantu muri Kigali abantu bararakaye sinzi cyane ibintu byarahindutse ariko igihe wowe ubwawe nk'umukobwa wihaye intego ukavuga ngo ntago uko waba umeze kose yego gushukwa n'ibintu sinemerane n'abantu bashukwa n'ibintu cyane wazaguha imodoka uvuge ngo no yego kubera indangagaciro zanjye Liliya ibyo birindanga wabihagararaho pe ukayemeza uburyo yego azanaguha ninza ahubwo none uhite azaguhega ibihumbi n'ibihumbagane aha muri reality yewe uwo ni namwe muri kutura muri ahantu hagiye hatandukanye ese isi turimo hari umuntu ufite ubwo bushobozi bwo kwigizayo imodoka bwo kwigizayo inzu bwo ikintu gifite agaciro icyo gihe na telefone ari telefone icyo gihe nge umpaye imodoka iPhone yarabananiye kwigizayo nkanze abo nibo ariko uwo ni nge ibi bintu ni ukuri wowe ikomanga mu gatuzi uvuga ati nge Liliane njewe ntabwo nshobora Liliane kubera ko hari buri muntu wese agira indangagaciro ze nge mba mfite indangagaciro nihaye mu buzima ubwo kuvuga wenda bizagenda ngutya yego hari ukuntu twe dupanga imana igapanga ariko byibuze wagize uruhare mu kwirinda cyangwa se kwihagararaho reka tuvuge rero aho ushaka kuzana imodoka nkayibona nkayakira kuko ni imodoka yanjye urumva nkayibona nkayakira nkagushimira ko wampaye imodoka ariko nimba umpaye imodoka nyuma yaho ukaba tuvuga ati noneho rero sharing ibiki ushaka kuzana ya movie uvuga ati abantu mucake icyo gihe mucakenge mwibuke no kwaka ibyangu umuntu naguha imodoka umubwire mu kete joni umuntu naguha inzu umubwire ni IPR ni ibiki sibye cyangombwa cy'ubutaka ikiri hehe umuntu yiguha ikintu ibyishimo bikurenge tu uhita ufata kubera iki ariko nanone aba bakobwa nabo ko nabyo hariho question mark ne tugira ubwenge pe tugira ubwenge umuntu aguhaye imodoka ni ikihe kimenyetso muri iki ukari yawe ako kantu tukigeho abantu namwe mutanga imodoka mwikomage mu gatuza mvuge ngo muvugeho bazi ubwenge ku bumenya barabutushije muvuge ngo turi ni iki dabe amagwesha ubwo ese abantu bavuze ngo nasi ndi kubwira oya ndavuze ngo abantu bakora ibyo shana amagwesha isha ntiyabeshye hari n'urundi rugero urumva kugira wumva ukuntu abantu like uko isi itera imbere niko no mu mutwe
bigira ibikura n'amanyanga kiyongera n'ibyaha tubona ko byiyongera n'iki n'iki hari umugabo hari abantu urabona bigirira imana face yabo ibana ntijya n'imyaka yabo pe ntibijyane kigira imana gafite 25 akagaragara nk'umwana ufite imyaka 18 cyane abantu turabazi yateresa umukobwa kandi afite famiye afite umugore afite abana hano mu Rwanda afite abana babiri ari kumwe ngo warwaza umuntu kanata yaramurwaza yarirwarishije sibyo ajya mu bitaro n'iki n'iki yaramurwazaga kanambwira ati se sheri kudataha ko bwije kudataha okay kujya mvu kuno uko dutekereza niko nabandi batekereza nyine nuvanga muri ubwo burwayi nta muntu numwe ugize yamubwiye ko nta famiye ntaki nta muntu uraho hafaho urumva umwana ageraho azana na famiye noneho kuyamvukure yirinze azanaho na famiye na sister we ibana bakajyana kumugemurira n'iki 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 uri kumva umuntu ako ntekereza ko ntago ibyo bintu bikunda kuramba ariko nubwo bitaramba hari icyo bisigaho watakaje yegura gitakaza mu buzima tuberaho kwiga iryo ni isomo ryari mu buzima bwe nyine yagombaga gucamo rero ni ya movie ni ukuvuga ngo hari isomo ni iyo bidakunze kuko iyo wihitiyemo ntago igihe cyose rega byanga iyo wihitiyemo kuko nyine ukitiramo ukavuga ngo ntisemo kwigira isomo ntago nikeza ko Igihe cyose ntago abantu bose bakoze movie nimba mushaka kuyikora nge nabivuze ku buryo nyine ndi kukwereka ko ntago ari ngombwa ntago ntandwa ari byo kuba mwabana mbere yuko mukora so ubona ubundi ari icyo ubona wowe cyagakwi ese hagataho ubona ari iki nyine twa icyanyacyo nta se dubogamiyeho iki ubona ari iki nyine Jewe rero on my side niba uri umukobwa ufite fiance wawe ufite gahunda yo gukora ubukwe mubona muri gahunda yo gukora ubukwe itware neza mubanze mukora ibyo mugomba gukora hanyuma mubane rega niyo mwabanye nibyo mamukora byabyejeje nta gihombo kiba mu kwitwara neza nta gihombo kiri mu kwitwara neza pe nibyo mukora nyuma yuko mwakoze ibyo byose byabyejeje Imana ibihe umugisha ku bantu bemera Imana ibihe umugisha so yego moving nipa ko nyine kugeza hano simbizi hari aho nyine yego hari ibihugu biyemera ariko twebwe nk'abakobwa b'abanyarwanda tugerageze twishe indangagaciro z'umuco wacu tuzigire ikindi ushyireho ibikuranga ushyireho ibyo wowe ibyo ubona bikubereye si byo bizatuma hari bitakugwirira hari ibyo tutavuga ngo yahuye na accident ngo ibingibi ngo nk'abakobwa b'abanyarwanda ntabwo icyo kintu ari cyo pe rero mwakoze kudukurikirana cyane so nkuko mubimenyereye dusoza reality show yacu tugira akantu k'agachallenge tunaganamo tugira ute kugira ngo namwe naho muri mugira utuntu mubazanya aho tugira ibyo twunguka tugira ibyo twigira binabafasha kubona ikiganiro cyo kuganira n'inshuti akaba havamo iki n'iki so njye mfite Diriane ibibazo bitanu ngize uyu munsi cyane arago umusivire cyangwa umukomanda umwe muri bo ubasha undi ubundi ufite sheri ariko bivuye kure cyane ufite abahetsi bangahe nawe nta n'umwe really kugeza kuri ino myaka yawe ntabwo urajya muri relationship uzi impamvu nta mu-ex ngira umuntu wese ntandukanye nawe nkava mu buzima bwe ubwo nyine abavuyeho nyine abavuyeho mbese ese nawe n'abantu bazi ngo bagenda bavuga ngo ndaba ex wabo murambabaje ese nawe mu ex kuri wowe n'uwo mwabyaranye hari abavuga ati ngiye mu ex wanjye mu gihe tutabyaranye nturi mu ex wanjye
umu ex wanje yego mwarabyaranye nabwo yabo umu ex ako umu ex wanje nakemera ko ari wa muntu twagiye nko mu murenge cyangwa iki hakabaho divorce ese ubundi abari ex pe nakwakira ako abandi bose muri bidukikije mura cyane ati muri bidukikije ndagukunda cyane ngira ubundi buriya ubona like like nkuko twa turi kuvuga kuri no topic ya moving nokoze moving murabyaye ko nyuma yo kubyara muratandukanye ubone umuntu yakabifurushije kugyango mubane yego cyangwa we okay cyane nibyo byari bazo byanje byiye munsi so sinzi nimba nabafite ambo ntago nakwiburira ikibazo cyanje cyambere kiragira kiti okay wambajije ngo sendi single ese mwebwe babyeye muri single umva turi single cyane bitandi serious ehoko cyane ariko nta umenya ejo nshobora kubyuka ntari single nta wamenye ibyijoro rihatse ambo urumva andi bana bafite n'ikizere yes ugiye ikizere mu buzima yerekwa uri fite agira uri fite ari tambutse babyeye none se wowe wambiye ko gukuba wabyarana n'umuntu ese ni kuba nyine wabyaranye n'umuntu ni ngombwa ko mubana wowe ubyumva oya nibyo cyangwa se oya okay none se kuba best friend wow yaba ari nyine best wemera ko haba ugira best friend y'umushuti wawe kandi ufite fiance kuri njye hoya bo nabandi mudukurikiranye mutubwire muri commentaire sibyo mutubwire uko muri kumva kubyumva aba kuri topic twagize haba umva je akabazo keza kugira best friend w'umuhungu kandi ufite fiance ese nibyo so cyangwa se w'umukobwa kandi ufite fiance dukorere muri comment turebe mukore subscribe mukore like mukore share comment umva comment zanyu ubu ni cyo kintu cyambere kitwubaka ni cyo kintu kidutera imbaraga tukabona ko byibuze nabo tuganira nabo bari byo hari icyo bunguka ikinyi so turabakunda cyane ndakeka tuzagaruka vuba ni mukai ciao